Nyuma y'aho u Rwanda rukuriye amafaranga visa ku bantu bo mu bihugu 15 bizitabira imikino ya cane mu karere ka Rubavu, naho haravuga umwihariko wo koroshya serivisi zitangirwa ku mupaka mu rwego rwo gufasha abavandimwe bo mu gihugu gituranyi cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo gukurikirana imikino y'irushanwa izabera mu karere ka Rubavu, dore ko hari n'izagiba mu masaha y'imigoroba. Bwana Sinamenye Jeremy ni meya wa karere ka Rubavu aho bidusobanurira kwego rwo kugira ngo abantu bahabwe ikaze, abantu barebe imipira hano bari free, nta kibazo cy'amasaha cyangwa se kijoro bafite. Ubuyobozi bw'igihugu cyacu bwongereye ayo masaha ya jeto ku buryo umuntu uramutse wiyinjije mu gitondo saa 12 azafite uburenganzira bwo kunarara. Iyi nkuru ishimishije bidasubirwaho abakongomani bavuga ko banyotewe no kuzakurikirana iyi mikino. Rwanda irafanya bitu bya muzuri sana, bitu bya bien. U Rwanda rwakoze ibintu byiza buriza hamwe ibihugu kale cyane. Bo ujume ni kwambia ko icyo nsaba abakongomani bazaze twirebera umupira, ndizera ko tuzatsinda. Tuzabatsinda ndabyizeye. Bavuga kandi ko bizeye kuzakirwa neza muri iyi mikino, bakavuga kandi ko discipline iri mu bigomba kubaranga mu kwambuka umupaka. Sisi abakongomani tunapenda kuja, abakongomani dukunda kuza mu Rwanda kuko hari ibintu byiza cyane. Tutarishe hotel, mudutegurira ama hotel meza aho tuzarara. Byaba byiza bashyizemo n'ikinyobwa tuzafata turi kwirebera umupira. Inalomba njyo sizi birasaba ko bazaza tuzarangwa n'imyifatire. Nk'uko umuyobozi w'akarere ka Rubavu akomeza abivuga, ngo iki cyemezo ntigikuraho gahunda yari isanzwe ikurikizwa ku banyarwanda bajya muri Kongo. Ibyo ndimo mvuga uyu mwanya ni bijyanye n'abantu baza batugana bigakorerwa hano iwacu, ariko umuntu ushobora gusohoka hano akajya muri Kongo ubwo akurikiza amategeko y'igihugu cya Kongo. Ikindi nuko amategeko yarasanzwe areba jeto nanone ntabwo ahindutse. Ni ukuvuga ngo iyo jeto y'umunsi umwe n'ubundi ntabwo yarengaga imbibi z'akarere ka Rubavu. Bivuze ko nubwo iyo jeto yongerewe ifasha amasaha 24 ivuye ku masaha 12, ni ukuvuga ngo n'ubundi amategeko yaho igomba gukoreshwa ntabwo ahindutse, ntabwo igomba kurenga imbibi z'akarere ka Rubavu. Umupaka munini uhuza u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, Grand Barriere, niho honyine biteganyijwe ko bizaba byemewe kwambukira mu masaha ya nijoro. Gusa ku bakongomani bafite utujeto bazaba bumva bashaka kurara, bakaba bizezwa umutekano no kuzafatwa neza mu karere ka Rubavu. Abaturage ba Kongo bazaza batugana bagakenera no kurara cyane cyane ku byo jeto ibibemerera, tuzabafata neza, tuzabakira neza, bagubwe neza, bazagenda bishimye. Stade Rubavu ni imwe mu mastade yemejwe ku rwego rw'igihugu kwizakira kuri iyi mikino ya cane. Cyprien Nzayisaba, Televiziyo y'u Rwanda, mu karere ka Rubavu.